Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say. Reka nongere kubifuriza kugira ibihe byiza aho muherereye hose, yaba mu bice by'igihugu bitandukanye. Mukaba mugiye kubana nanjye Yiga. Uno munsi tukaba tubazaniye ubusobanuro bw'amazina, tukaba tubazaniye izina rya Ishimwe, uziranye na Ishimwe, uturanye na Ishimwe, cyangwa ikindi kintu cyose kiri related na Ishimwe. Uno munsi nicyo gihe ngo wicare utege amatwi wumve karica zaba Ishimwe, uburyo babayeho, imiterere yabo, ibyo bakunda ndetse n'ibyo banga. Uno munsi tukaba twaje nyine mwebwe icyo musabwa mu ntiza amatwi gusa. Izina Ishimwe ni izina ry'ikinyarwanda rifite inkomoko ku nshinga yo gushima, rikaba rishaka gusobanura cyangwa guhishimwa Imana cyangwa se abantu, bitewe n'uko Imana yagukoreye ibintu byiza ukavuga uti Imana nguhaye ishimwe ryanjye, nyine kubera ko wabuze uburyo wabikoramo ugahita uhitamo kwita umwana wawe Ishimwe nyine, cyangwa se uri gushimira abantu nabwo ukamwita Ishimwe bitewe n'uko n'ibikorwa baba barakugiriye. Rino zina uriha umwana bitewe n'uko wumva ushaka gushimira Imana cyangwa se gutanga icyubahiro ku bantu runaka mu buzima bwawe bwa buri munsi, bitewe n'ibintu nyine bagukoreye. Iri zina rifite amagambo cyangwa inkomoko ebyiri z'ibanze. Irya mbere ni nko kuvuga ngo Imana ishimwe. Imana nyine ariyo uri guha amashimwe, nyine agendeye kuvuga ngo Imana ishimwe. Irya kabiri ni ugusa nk'utanga ubuhamya ushimira abantu ibintu bakugiriye mu buzima bwawe bwa buri munsi, haba mu mibereho isanzwe cyangwa se mu kuvuka k'uwo mwana, ugahitamo kumwita ngo Ishimwe. Iri zina rishobora guhabwa abakobwa cyangwa se abahungu. Hari imiti nyine ngo iri zina ryandikiwe uyu nguyu, iryo ni izina abakobwa n'abahungu bisangamo. Ibintu biranga abahitwa ba Ishimwe rero nibyo tugiye kurebera hamwe. Ba Ishimwe usanga ahanini barangwa no gukunda gushima cyane, kandi uretse kuba bitwa iri zina bakunda kumenya no kuzirikana babagiriye akamaro, bakabashimira bakanabazirikana mu mibereho yabo ya buri munsi. Ntabwo bapfa kwibagirwa umuntu wabagiriye neza, cyane ko umuntu wakugiriye neza noneho muri cya gihe umukeneye, uwo muntu sinzi ko wapfa kumwibagirwa n'ubwo waba utari Ishimwe. Gusa nyine akako ni akantu k'umwihariko kuba bitwa ba Ishimwe, nyine umuntu wamugiriye neza akabizirikana. Gusa niba waba utari umuntu wakugiriye neza ntabwo wapfa kumwibagirwa nyine, kuko aba yagukoreye ikintu cya danje utari kubasha kwikorera. Mbese gushima Imana n'abantu biri mu bibaranga, kandi banarangwa no kugaragaza urukundo n'ubumuntu. Ibyo ni ibintu byabo nyine, urukundo, ubumuntu. Ba Ishimwe kandi barangwa no kwiyoroshya, bafite umuco wo guca bugufi no gushyira amahoro mu mibanire yabo. Ntabwo nyine ari ba bantu bateza akaduruvayo, nyine mu kwiyoroshya, aho bitagenda neza nyine bakavuga ati mutware, ariko basi we yibonera amahoro nyine yo mu mutima, agende neza ntibamusitareho nyine, cyangwa ngo basitareho, yigendere ukwe. Mbese gusanga hari amakimbirane yabaturutseho uzasanga biba gakeya, ndetse gakeya cyane. Kuvuga ngo ba Ishimwe nyine kubera uko kwitwararika kwanga amakimbirane, ni muri sisiteme ngo mfite agatwe gatoya nkarinda uruguma, nabo bakarinda uruguma nyine. Ni gake wabona umuntu wa Ishimwe yataje akaduruvayo, cyane nk'amazina y'abitwa Bansiyeri. Bansiyeri bari ibirara cyane, nayo tuzari bakorera niba mubishaka. Bansiyeri ni ibirara kabisa, ku ntambara bo baba basa nk'abayoboye mukuru. Ba Ishimwe kandi barangwa no kuba intangarugero muri sosiyete barimo. Abantu nyine icyitegererezo, bamurebereho, jya ugendera kuri kanaka, kuri Ishimwe nyine. Urumva iryo ni izina Ishimwe nyine, abantu bitwa ba Ishimwe bakunda kuba intangarugero. Nsuhuza Ishimwe wese uri kunyumva kano kanya. Hari na Ishimwe tuziranye nawe ndamusuhuje, n'abandi nziranye na ba Ishimwe. Ba Ishimwe tuziranye mwese ndabasuhuje. Akenshi barangwa no kwizerwa, abo ni ba Ishimwe. Kuba inyangamugayo mu byo bakora, ukanabasangana umuco wo gufasha abandi no kubatera inkunga mu byo bashoboye no mu buryo bwose babashije. Ntabwo ari ba bantu nyine biherana ibintu. Ba Ishimwe kandi ni abantu barangwa no kwihangana no gukomeza ibyiringiro. Kwihangana ni ibyabo, gukomeza ibyiringiro ku batabifite. Mu buzima bitwa ba Ishimwe bakunze kuba bafite intego zihamye, afite papasi runaka ari gutagetingaho,
kandi bakagaragaza gukomera no kwihangana mu gihe cy'ibigeragezo. Imana irabafasha nyine bagakomera cyane, ntibate fokasi ngo ari ukuntu ikigeragezo cyiza cyakugeramo indani ugahita wumva ibintu byose urihebye, nta cyizere cyo kubaho ufite. Bo baragerageza nyine bakabyihanganira. Aba bantu kandi barangwa no kugira ubuntu, gukunda no gushyigikirana. Abitwa ba Ishimwe baba bashishikajwe ahanini no kugira uruhare mu iterambere rya bagenzi babo, kandi bakunze kugaragara nk'abantu bakunda amahoro kandi bakamenya no guhuza n'abantu. Konegisiyo yabo irihuta cyane, ntago usanga nyine isa nk'igorana nyine kubera kwa kwiyoroshya, gukunda amahoro nyine ni ibintu bibafasha kugira ngo konegisiyo yabo yorohe nyine mu buryo bagaciringamo n'abandi. Ndabakunda cyane, njye nitwa Higa. Ubu bwari ubusobanuro bw'amazina ku izina Ishimwe. Ese Ishimwe muziranye ubundi wumvisha bimeze gute? Hari n'ayandi mazina yabanje twakoreye ubusobanuro bw'amazina, nawe mugende muyarebe. Ubundi noneho ndabakunda cyane, mukomeze kugira ibihe byiza, ibindi nakagaruka. Maybach music.